mu biganiro byinshi dukunda kugirana n'ibyo utanga handi ukunda kugaruka ku biganiro kuganira ubundi ibiganiro bifite agaciro kangana gute mu rukundo rw'abantu cyangwa mu mubano w'abashakanye eba wowe ikiganiro cyangwa communication ni inkingi eshatu zamwamba mu rukundo cyangwa mu mubano ya mbere njya nkunda kuvuga no kugira icyerekezo kimwe kuganira no kwiyemeza kubikora mu rurimi rw'icyongereza ndavuga ngo ni common vision commitment na communication ni ibintu bitatu bikomeye ariko none ikiganiro cyangwa communication iyo ndavuga ngo mbwira abantu ko ari nka sima ifatanya amatafari yubatse simita ari mu matafari yasenyuka communication ni ikintu gikomeye cyane ko nicyo gihuza byose communication ni bwo buryo bwonyine abantu babiri bashobora kubana kubera ko uko utekereza siko ntekereza uko abantu bose badukurikiye batekereza bitandukanye n'ibyo abandi ba turi miliyari 8 zirenga uyu munsi ku isi buri muntu afite uko ateye buri muntu afite uko atekereza buri muntu afite uko abona ibintu communication rero cyangwa kuganira nibwo buryo bwonyine bituma amenya icyo utekereza kuko ibiri mu mutwe wanjye ntago ubize ariko iyo mvuze nibwo bimenya kuganira rero ni ikintu gikomeye cyane abantu bataganira relationship yabo nta sima irimo ntabwo ikomeye ibifite ibibazo byinshi